Mu ikipe ya cyenda. Uriya mutipe ateye ubwoba muri Rayon Sport. Aya, niyo yaba umva. aturutse mu ya cumi Uriya n'imwe. Arakomeye. Abantu ntibabayobye. Ariko arakomeye. Ntibabayobye nyine, ibyo ntibabwira. Bababwira ngo aturutse ngo mu ikipe ya Ibyo byo cyenda, guturuka muri ekipe ngo mu ntacyo bivuze. Umukinnyi uturutse mu ikipe ya cyenda muri Gabo abakomeye. Yarabaye top scorer cyangwa se afite uruhare mu Abarusha bitego birenze uwaturutse 10. muri APR ya hano mu Rwanda. Cyane. Si ibisoro Mwese cy'abana se? bahurira. Naho. Bahurira he? Niyo mpamvu agomba gusinyishwa muri Murera, Cyane. akaryataka. Abandi cyane. bari muri Rayon arabarusha. Arabarusha cyane. None se abo ngabo twita ngo ni ba Azizi Basanye? Harya ni Menge Dongo, ni Menge nde? Niba ari ngo Menge Dongo. Ariko Gusa ni umukinnyi arahari. w'umuhanga. Arufa yaramubabwiye. Naramubabwiye. Umunyegabo, Ateye ubwoba. Anta biganiro. Ahubwo se umva ikindi. Kabisa. Umva ikindi, ejo ninde na Seritwe, ni wa Seritwe twavuganaga ejo nimugoroba, ambwira uburyo ngo wa muzamu banengaga. Idirisa. Idirisa Kuyate. Akada umuzamu ngo yarazize impuzamani. Iki? Ngo imikino, nta mikino yari afite mu maguru. Ntabwo yari Yego. Ntabwo yari Ntabwo yari akabaye fit. Umuzamu nubwo Ubu yasaze. ari kuzifata. Yawe we, ngo yasaze, yasizoye, yasaze. Birahindutse mu Nzove. Mu Nzove byarutse ubwo arya muzamu wundi bari bafite n'indara. Pasiya. Yakada zibukira zibukira. Ntabwo Idirisa Kuyate uyu ngizo amagiye kuritaha nakagiye imipira agiye Kuyate. kuyivanamo. Agiye kuyisama. Agiye kuyisama. Ngo yari afite ikibazo, yari amaze ngo shampiyona yabo yari imaze igihe kitari gito, yari imaze igihe gihugu kinini yararangiye Yararangiye, shampiyona. adaheruka kujya adaheruka mu izamu, gukina. adaheruka kurifata. Yibere mu muryango, yirira abana, yigira gute, utu twose utuntu nk'utwo ngutwo dutuma imbaraga ze. Ako kantu bashyizemo ngo hirira Gusa abana. si ibyo ko mbivuze se, mwamikazi akandeba igitsure, ariko ntabwo mbeshya. Urumva niba yari yibereye si Yari ari mu midamararo se. Yari yibereye mu buzima Ibintu bw'isi, by'imiripuko yibereye ku byari mucanga, byabaye arimo kwiyogeye, arimo Sarafani. Urumva, ariko se wajya ku mazi nko ku Gisenyi ukambwira ngo ubundi ubujyanywe n'iki? Ni umuripuko se? Bagiye kuryoshya Kuryoshya no ubwo rero umutipe no kwiruhura. impamvu nari mbikomojeho. Idirisa Kuyate wasiriye. Kuyate, Kuyate arimo gukora ijoro, amanywa nijoro. Ariko ca. Arimo gukora amanywa nijoro. Ahubwo Bakame ngo ni umwe mu bantu bashobora kuba bari baramwibeshyeho gato. Bakame ko ngo niwe muntu wari wakwirakwije igihe kadashoboye. Bakame se yafitiye urwango abanyamahanga? Oya, si abanyamahanga, ubwo ntabwo nawe nta makuru ye yari afite. Urumva? Ari we mutoza w'abazamu. Niwe mutoza w'abazamu, byatumye umutipe akora mu gihe yaba atashye, agiye no aho ataha. Atashye mu rugo Agakora akavuga ati, "Reka nkore." Amazamu ashinga imbere y'uburiri bwe. Akazajya ibyuka Akora utuntu tw'ubwenge, Ubu agira bari gute. kuyisama. Ubu ateye ubwoba. Abafana ba Rayon batuze. Abafana ba Idirisa Rayon Kuyate bahumure. arahari. Bahumure rwose. Idirisa Kuyate Bashira arahari. amanga, Idirisa Kuyate. Ariko ca Idirisa Kuyate mugiye kumubona ejo bundi. Araza kugifata. Mugiye kumubona ejo Nanjye rero bundi. natangaye. Koko. Idirisa Kuyate ni gute aje agahita agira? Koko urumva atari ikibazo? Oya, ni ikibazo Oya, cyane. nanjye byari byantangaje uburyo Idirisa Kuyate bari bamwanze. Hanyuma Arufa, ikindi kintu cyahindutse muri Rayon Sport, ubu Rayon igiye gukora imyitozo kabiri. Nikora imyitozo Mu kabiri gitondo kugira ngo bajya ikomeze muri gym. izamure urwego. Uwitwaye Bonga bakuba abakanyaga, uri kumva? Yego. Hanyuma ku mugoroba uwitwa Famiya Lotfi, umutoza mukuru, nawe abakuba kuri tapis. Ariko ni nabyo akwiye kubakuba, akabihanangiriza. Mumere neza. Akabakuba sana. Eriye, tusoreze aha.